Nk'uko mubibona, aha ni ku isaha 9:10 nibwo twahagurutse ku itorero rya ESOMI Kungo. Twari tugiye mu gikorwa cyo gusura umuvandimwe wacu. Iyi ni santere yo ku Ngagi twari dusohoreyemo mu muhanda mwiza cyane. Nk'uko mubibona, hari ku izuba, ikirere cyiza cyane, abana bishimye, kari akazuba k'agasusuruko bijyanye n'amahumbezi y'i Musanze. Urugendo rwakomeje kandi twagiye neza cyane, abana bishimye, duhura n'abantu mu muhanda baseka. Natwe rero twakomeje gukora urugendo rwacu, turagenda tugera mu mihanda y'amakaritsiye agiye atandukanye, abana bakagenda bahura n'abandi bana bagenzi babo bakishima. Byagaragariraga mu maso yabo cyane, ariko babaherekeje nk'ubuyobozi bwabo ndetse natwe nka New Media TV twari twagendanye nabo. Nk'uko mubibona, iyi ni indi santere twaje kugeraho nayo ikomeje twerekeza iwabo wa Debora. Rwari urugendo rutari rworoshye, ni rurerure cyane, ariko natwe twiyemeje kugendana n'aba bana kuko twabemereye ko tuzajya tugendana nabo aho bagiye hose. Nk'uko mubibona, aba bana bari imbere niko byari bipanzwe kugenda ku murongo bafatanye muri disipurine nyinshi ibaranga. Bakomeje, natwe dukomeza kugendana nabo, ariko twagendaga tureba ibyiza bitatse akarere ka Musanze uko twakataga imihanda duhinguka mu yindi. Namwe mwihera ijisho murabibona ko urugendo rutari rworoshye cyane. Burya gukorera Imana aba ari umurimo utoroshye cyane, ni nayo mpamvu natwe twiyemeje kuzurira imisozi tugahinguka mu yindi dukora umurimo w'Imana. Aba bana nabo rero twiyemeje gufatanya nabo urugendo. Murabona ko urugendo rukomeje, rwari urugendo rurerure cyane. Nshuti bakunzi ba New Media TV, turakomeza kubasaba kujya musura ibikorwa by'aba bana, harimo gukina amatiyatere bakina ku mpano zacu ESOMI Kungo. Mujye mubasura mukanda subscribe, mubakunde, mukore share ndetse na like nyinshi, niko kubateza imbere kugira ngo bajye babona icyo bajyana gusura abana bagenzi babo. Murababona namwe uburyo bagenda, ni abana bashimishije, haba mu mikino bakina ndetse no mu ngendo yabo bari mu muhanda. Turakomeje rero urugendo rwacu, ni rurerure cyane, ariko natwe ntitwasubiye inyuma. Burya ngo intore ntiganya, ngo ihora yishakira ibisubizo. Maze kunanirwa n'urugendo nk'uko bigaragarira amaso twari dusohoye. Bakunzi ba New Media Rwanda TV, aya marembo mubona hano inyuma yanjye ni iwabo w'umuvandimwe Ihirwe Debora. Njye n'itsinda naje mperekeje tukaba tuhageze. Mbahaye ikaze, nanjye niyemeje kuhababera nkabakurikiranira igikorwa cyose kigiye kuba hano. Muri buze kubikurikirana gatanu kuri gatanu, twagiye. Nk'uko mubibona, ayo marembo barimo binjiramo ni ay'umuvandimwe wacu Ihirwe Debora, aho ni iwabo. Aba bose mubona ni abaririmbyi, ni bamwe mu baririmbyi bagaragara muri korali Evangelical. Dore aho ngaho binjiye mu nzu. Uyu mubyeyi mubona ufite icyibo niwe mama Debora wari urimo abakira, umunyamakuru wacu Tuyisenge Claude. Aha ngaha twari tugeze mu nzu, baduhaye ikaze, turimo twakira ibyicaro rwose, buri umwe wese yicara aho agomba kwicara n'aho akwiriye. Gusa tujye tuzirikana gusurana natwe nk'abantu bakuru, kuko abana ntabwo baturusha ubwenge, kandi ari twe tubatoza ingeso nziza. Gufata ibyicaro hakurikiyeho igikorwa cyo kwivuga. Nk'uko mubibona, uyu ni Nishimwe Samuel, akaba ari we kontabure w'iyi korali, yivuze amazina. Ukurikiyeho bamwita Nihimbaze Christian, akaba ari we ushinzwe disipurine y'aba bana. Ngaha twakomeje abayobozi bivuga, tugera no muri sekereteri w'iri tsinda, yitwa Neza Claudine. akaba ari we sekereteri w'aba bana. Twakomeje rero nyuma y'ibi byose twakomeje. Uyu ni umutoza wabo, yari arimo avuga uburyo ki bagiye urugendo rurerure bazanywe no gusura umushuti wabo cyangwa umwe mu baririmbyi babo witwa Debora, ari nabwo bahise bagena n'ibahasha yo kugenera uyu muvandimwe wabo cyangwa mushuti wabo ubarimo, dore ko bari banazanye n'amapfukire mwayabonye barimo kubayabakira. Uyu mushuti wabo cyangwa uyu mutoza w'aba bana azi gutera sitori cyangwa ni umubarankuru kabuhariwe, niyo mpamvu muri kumubona nyine mu bikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Twakomeje iki gikorwa cyacu cyabaye kirekire, byatwaye iminota myinshi cyane kuko bizihiwe, baganiye mu buryo burambuye. Ababyeyi b'uyu mwana, ba nyirakuru, basaza b'uyu mwana ndetse n'abandi benshi cyane. Iyo ni ya bahasha iri guhabwa umubyeyi wa Debora. Ntibarekeye aho ngaho kuko berekanye n'impano zabo, dore ko basanzwe bakina amatiyatire nk'uko tubisanga ku mpano zacu cano SMI Kungo kuri YouTube, muzazihabona amavideo menshi cyane. Bakinnye amatiyatire, nyuma y'amatiyatire bahimbaza Imana mu makorasi, barabyina barizihirwa. Ntabwo twabatindira, mu kanya muraza kubireba kuko ntabwo twabahisha kandi ari mwe twagiriye ahangaha, muraza kubireba neza cyane. Aba bana ni abanyempano, mwe mukomeze mubatere inkunga. Kuri YouTube channel bitwa Impano Zacu SMI Kungo, kora subscribe urebe video, ukande kuri like, ndetse no mu buryo bw'amafaranga bufatika wabafasha rwose. Murebe imikinire yabo mu ncamake. Christian, bite byawe? Naramutse rwose, gusa njyewe nubwo naramutse njyewe ugira unye muri ibibazo byanjye, sibyo? Nyine ibibazo byawe byari muri gahunda nanjye gukemura. Siyo gahunda yawe, buri gihe duhure gahunda. Njyewe ndarambiwe. Banza unyumve, sibyo? Njyewe ngiye kugenda nyine bahite banyishura, leta nza mwishura, nimba utabyemera nyine tujyane. Nakubwira ngo ngiye kwishyura, ngenda kurambiwe. Oya nyine nyumva. Mwumve si mwumve, igihe nakumve ndakurambiwe rwose. Ngiye gira unyishure nturavana utanyishure. Oya shira hano, ngiye nturavana utanyishure. Basi nyine tujyane. Ariko sindava hano nyishura. Wagira impuhwe koko. Ndava hano utanyishuye ariko. Ndanarambiwe kwanza. Tugende bakwishure nimba utabyemera. Petero bimeze bite? N'uyu muntu ari kunyambura. Rero kandi kazitonda amadeni yawe turayarambiwe. Muri uyu mudugudu nta wundi muntu ubamo ideni, ni wowe. Ni wowe rwose. Naguhereze vuba. Nutayimuhereza turagucurisha aha ngaha. Nanyishuye. Ni impamo y'Imana. Ngaho nyine. Kuramo izo nkweto ubundi. Kanze mpamagara. Hamagara bwawe akira tunagutize na mayinite. Utwambura ngo wabuze telefone. Amayinite turayafite. Nahamagare. Mu mudugudu ni wowe gusa amadeni. Niba ni n'ibiryo urya turabikurutse. Yanze gucamo. Otyo kuramo umwenda wawe rero. Akagasaha ariko wakuyemo ariko kandi turagukubita urabyanze. Njye mubanze muhamagare noneho kugira munanyereka naho mwayamereye. Fata amaguru ngiye mfata umutwe. Ni gahunda yacu aho mwayamereye. Je waraza yanyize umwana ho mwiza. Ajya wamuhereye he Imana. Hariya hepfo ntanaguhaye amafaranga. Niko abatubuzi mwabaye. Ngonyere ku rupapuro twandikanye. Uranyihakanye sha, Nyereka uranyihakanye. urupapuro. Uranyihakanye. Nibura umutubuzi nakwigendera. Uranyihakanye. Sibyo se rati y'abantu bahanye amafaranga sibandikana. Nyereka urupapuro. None ari kugutuburira Yego se Peti. sha. Neda bavuga ati ntukizere umwana w'umuntu Wa ndabibona. mugabo we tujye turumvikana. Peti uri umutubuzi. Njye narayamuhaye. Aha ngaha toka genda. Narayamuhaye. Njye narayamuhaye. Urakoze kumunyiza nawe ubundi sinari namushyira. Ariko rero nawe niba akora imideni rwose urangurira agacupa. Oya rwose. Byose. Oya ngomba kukagura kuko uramunyijije. Rega namubikijije. Naho ubundi abatubuzi baramamaye. Tubiri. Kandi nawe uratangiye. Ntacyo noneho ndanywa litiro 5 z'amata. Si Aya byose. kandida. Nakugurira icyayi cy'ijana n'umugati w'ijana. Zemera ubu nongeye guhamagara Petero. Ubwo noneho nimba nta nzego z'umutekano zibaho ubimbwiye. Andisa wa mugabo ushaka kwigira injya ariko ntacyo tugende mwa Tugende. kamwe sha. Tugende. Murakoze. Yo kugaragaza izi mpano zose, umuryango twari twasuye wakiriye aba bana nk'uko mubibona. Abana bafite akanyamuneza, bariye, banyoye, bahaze cyane, murabibona namwe ku mashusho. Aha ngaha rero twafashe urugendo dutaha nyuma yo kubakira, ariko twaganiriye n'umubyeyi wabo atubwira imvamutima n'icyo atekereza kuri iri tsinda ry'aba bana bafite impano zidasanzwe. Twakiriwe neza, twakirirwa n'umubyeyi wa Debora. Twifuje no kugira ngo agire icyo atuganiriza. Aratangira twibwira, nuko dukomeze. Kwa Mukarutesi Ana, mama wa Debora, mwadusuye twabakunze, muzagaruke. Twabifuje Imana ibahe umugisha, twabakunze cyane, ikirenze icyo bari inyuma, twabishimiye. Turagira ngo duhereze ishusho y'uburyo wabonye ibikorwa abana bateguye, ndetse n'uburyo nk'ababyeyi mwabyakiriye. Cyane muzagaruke, twabishimiye. Mwatwishimiye. Turagira ngo mutubwire, twageze aha ngaha mwatwakiriye kandi turabashimira natwe. Ariko hari igihe tujya tugira nk'imbogamizi z'abandi babyeyi baba batangira abana babo bakanga kubatanga mu gikorwa nk'iki. Ese nkawe nk'umubyeyi wa Debora ukurikije uko watubonye, ni ubuhe butumwa waha abo babyeyi? Nabishimiye, njye nabwira ababyeyi bakayoborwa abana babo mu nzira nziza, inzira y'agakiza, inzira nziza cyane, bagasenga Imana, bakamenya Imana, bakamenya ukuri. Turagushimiye, turakoze. Reka twizere ko n'ubutaha nitugaruka muzatwakira nk'uko mwatwakiriye. Tuzabakira pe, tuzabakira kandi turacyabakunda. Yego, sawa, murakoze. Namwe murakoze. Uyu munsi twagize igikorwa cyo gusura muri Evangelical Choir. Uyu ni umuyobozi wa iyi korali Evangelical, reka agira icyo adutangariza, atangira anatwibwira uburyo afata iki gikorwa n'impamvu yabibateye kujya basurana, atubwire n'inshuro basurana, niba ari buri munsi cyangwa byose, reka bidusobanurire mu magambo make. Murakoze. Uyu munsi tubona turi mu nzira dutaha, tuvuye mu gikorwa cyo gusura umwana umwe muri twe. Iki gikorwa twaritegereje dusanga hagati yacu tutaziranye, bituma tuvuga ngo reka buri tuzajya dusura icyumweru kimwe, dusibire ikindi cyumweru, ariko nyine dusura tugire umwana umwe dusura muri korali yacu. Twabonye bifasha, icya mbere birema urukundo hagati muri twe, bituma tumenyana birambuye, ikindi bituma twiyumvanamo kurenza uko byari biri mbere. Yes, Perezida. Hanyuma ni iki wagenera abakunzi b'iyi korali, abaterankunga bayo, n'abandi bantu muri rusange? Icyo nabashimira, icya mbere ni ukubashimira, nshimira abaterankunga, nshimira abakomeje kudukurikirana kuri YouTube channel yacu. Ariyo yitwa Impano Zacu Channel. Nshimira n'abandi bakunzi bacu bifuza kuza. Icya mbere ni ubushake, icya kabiri kwitanga. Nkanabashishikariza kureba izindi videwo zindi turenda kumurika n'izo twamuritse zose, ukajya kuri YouTube ugakora subscribe. Perezida, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha, mugire urugendo rwiza, mugere iwanyu amahoro. Namwe murakoze. TV, nk'uko mubibona, uyu ni umusozo w'urugendo twari twakoze. Nk'uko mubona, urugendo rwabaye rurerure. Aha ni mu nzira dutaha. Turabibutsa ko iki cyari igikorwa cya korali ya Evangelical Choir ishaka kugira ngo basurane hagati muri mwe, muri bo bamenyane, ku buryo nta mwana uzajya uyoberwa aho ataha. Mwakoze cyane.